yap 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 apyapapyap ndizera ko mumeze neza cyane cyane mwese abakunzi ba btn btntvi by'umwihariko murabizko aya masaha nyine tuba twibereye muri amamara shopu tayime eee tuba turi kwiyamamarira tugenda turyoherwa na wikende tumenye uko byifashe mu myidagaduro ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye uyu munsi ni ku wa gatandatu ku itariki ya mirongo itatu na rimwe ukwezi kwa cumi umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri eee umwaka twawujyanye wa mwaka wa korona tugiye kusezera nk'uko mubizi nyine ni amamara shopu tayime ngiye nitwa iva ltd ntige tuba twibereye hano abana turi kubana turi kwamamara turamenya byinshi ku basitari bacu ku byamamare bigiye bitandukanye uyu munsi ni weekend ya nyuma wo munsi wa nyuma kwezi kwa cumi tujya dutwinjira mu kwezi kwa cumi na kumwe kwa cumi nabiri umwaka tujye turawusuhuze iyo turi muri weekend ya nyuma urabizi mu nda bakubwira ngo ntabwo ibintu byose hari igihe wasanga ibintu bitaragenze nk'uko wabiteganyije ku kwezi kose ariko uh, aho byapfiriye warahabonye nimba hari aho byapfiriye ubwo wabonye n'impamvu yatumye bidacamo nimba kandi byaraciyemo eban wigurira kanu ubundi ukomeza uryoherwe na weekend umera neza cyane wirebera btn tv ni amamara shot time rero nk'uko ubimenyereye nyine duhera kuri show biz apudeti tugenda twapudetinga uko biba byifashe mu myidagaduro amakuru y'abasitari ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nyuma yaho ngufitiye umutumirwa ni umunyepano ni umuhanga ni umuhanzi uri kugenda abikora neza cyane ntuge kure rero ntuge kure ya TV ntuhindure cano ubundi turibanira abadukurikiye muri ibu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba iburengera bwaryo mwese amahoro kuri mwese nabadukurikiranira hanze y'igihugu mwese mwese ndizera ko mumeze neza hariya muri zambia muri malawi muri kongo aha hose mwese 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 mwakoze cyane muri abantu baba hatari niyo mpamvu natwe tuba turi hano kubera mwebwe natinze rero reka mitse mpanuka ku shopu bize apu nkubwira uko bigiye byifashe mu myidagaduro cyangwa ku bahanzi bacu murabizi eee mbonyi reka bari weduheraho israel mbonyi uyu ni umwe mu bahanzi dufite hano mu rwanda baririmba indirimbo ziririmbirwa imana hari abantu bambwira ngo ntago ari indirimbo z'imana ni indirimbo zaririmbiwe imana yesi ni umwe mu bahanzi rero bameze neza cyane babikora neza rwose mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza imana muri iki cyumweru mu ntangiriro z'icyumweru uyu musore albumu ye yitwa mbwira yegukanye awadi ubu niyo albumu ya mbere muri east africa muri album zose za gospel mu bihembo byitwa Maranatha Music Award. i Maranatha Music Award ni ibihembo bitangwa ku bahanzi bakora muzika yo guhimbaza imana bikaba bitangwa ku rwego rwa east africa ni ukuvuga ibi bihugu byose turi mu karere kamwe ka east africa ntibaturanyemo abahanzi bakagenda babahereza ibi bihembo rero israel mbonyi niwe wari userukiye u rwanda muri ibi bihembo harimo n'abandi by the way harimo n'abandi ariko album alboum niyo yaje guhitwamo iba album y'umwaka niyo yatoranyijwe ntabizi ko ikinyarwanda ntabwo kiba cyoroshye buriya hari abantu bahita bumva ibindi niyo yatoranyijwe iba yatsindiye album y'umwaka ubwo rero reka tumubwire ngo kongaratirasheni mbonye kandi abana muri iyi minsi amakuru mfite nuko arimo arategura n'indi album ya gatatu nayo yagombaga kuba yarasohotse deja ariko kubera ikibazo cya kovide mwese muzi ntabwo byakunze ubu rero ngo ari kwiga ari kwiga uburyo bundi ashobora kumurikamo iyi albumu ye ya gatatu katwikomereze kuri ku marushanwa ya Miss Africa cara ibi ni ibintu byavugishije abantu benshi muri iki cyumweru by'umwihariko abakoresha twita instagram n'izindi mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye hari irushanwa ryitwa miss africa calabar ni irushanwa eh, rihuza abakobwa bagiye batandukanye biri bihugu byo muri africa bumvikana eh, bakajya haria muri nigeria bagahatanira iri rero eh, mbere y'uko igihugu cyohereza abakobwa harabanza hakaba amajonjora yo gutoranya abakobwa bazagenda bahagarariye ibyo bihugu mu rwanda rero Uh, mu mpera z'icyumweru gishize nibwo hatoranyijwe abakobwa batanu bazaserukira u rwanda muri aya marushanwa ya miss africa calabar abakobwa rero batsinze uh, mu gikorwa cyabereye hariya iremera muri hoteli imwe buze kuvuga ikintu rero cyakurikiyeho ikintu cyakurikiyeho cyavugishije abantu benshi ni imyambarire yaba bakobwa batoranyijwe kuzaserukira u rwanda na bakobwa batanu muri bo barabizi neza ko iri rushanwa iri rushanwa kwambara bikini biba byemewe muri iri rushanwa rero abakobwa bazaserukira u rwanda bagize batya baragenda mbere yo kunyura bari kwiyereka nyine aka ni amahemuramakaka agombaga kubatoranya hari yandikisha abakobwa umunani ariko hagombaga gutoranywamo batanu batatu bagasezererwa rero muri aba batanu harimo abiyerekanye bambaye bikini koko ya nyayo hehe hehe apana biriya byo kuyikingaho akantu cyangwa icyoya harimo babiri rwose ati n'ubundi twabijemo tubizi bakuramo byose basigarana e, bikini cyangwa ikariso nisutiye gusa ibi rero bikaba ari byo byakuruye impaka bivugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye e, bamwe bavuga bati umuco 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 wacu ntabwo wemera iyi myambarire abandi bakavuga bati ese ko amarushanwa bagiye kujyamo babizi neza ko eh, kwambara bikini bizemerwa ni gute muzanamo iby'umuco kandi amarushanwa abibate ni ingingo iri kugarukwaho n'abantu bagiye batandukanye by'umwihariko uwo bita ingabire imakire uyu muramuzi cyane ni umuyobozi wa taransiparense intanashono rwanda ni umwe mu bantu bamaze kumenyerwa cyangwa twese tuzi ko batajya baripfana we icyo abonye cy'ukuri akita ukuri icyo itari ukuri kuri we arakivuga nyine uko akibonye rero nawe yakomentinze kuri aba bakobwa aravuga ati ubwiza bw'umukobwa ntibukwiye gupimirwa kwambara ubusa rero abandi bantu bagiye batandukanye bagenda bashyiraho ibitekerezo bamwe bavuga bati turi mu gihugu kiri gutera imbere duhe ikaze abanyamahanga n'amabizinesi agiye atandukanye yabo rero ntabwo hagakwiye kuzaho izo rimitesheni zo kuvuga ngo umuco cyangwa iki no abandi bagavuga bati nyamara ntabwo bikwiye ni ukwica umuco wowe urabivugaho iki cyangwa urabibona ute ese kwambara bikini kwambara bikini wowe ubivugaho iki kwa kuyambara ukajya hari ukiyerekana ugamije kwerekana ubwiza bwawe byodewe ntabwo ari uguhapfa kuyambara gusa ukayambara uvuga ati ngiye kwerekana ubwiza bwawe kuko n'aya marushanwa ni amarushanwa y'ubwiza babahatanira bababiyerekana kugira ngo bahatanire ikamba mu bijyanye n'ubwiza wowe ku ubwawe kwambara bikini ikariso nisutiye umuntu akanyurahari akiyerekana ubifata ute cyangwa se ubivugaho iki ni ingingo rero iri kugenda igarukwaho n'abantu benshi buri wese afite uko abyumva ubwo ndabizi nawe udukurikiye ufite uko uri kubyumva ariko buriya mu kanya baraza kwishyiraho nimero hariya ubundi uraza kunyohereza mesaje cyangwa unyandikiye kuri watsapu uti nanjye ndi kubyumva gutya hehehehehe niko... biba byifashe jile senore niwe dukomerejeho yasohoye indirimbo nshya yitwa intango iyi ndirimbo nayo ni indirimbo nziza igaruka ku muco cyane gakondo ivuga ku ntango ukuntu intango nyine yari yari yahuzaga abanyarwanda yahuzaga abanyarwanda bakicara bagatarama n'ibindi nk'ibyo ngibyo rero uwitwa bamuriki Edouard ni umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'umuco murabizi we yakomentinze aravuga ati wabi Intore yaba nkawe abwira se ntore kubera iyi ndirimbo murabizi ko bamuriki nawe mu minsi ishize yumvikanye ariko kunenga abantu baririmba ibishego abahanzi baririmba izindi rimbo tuvuga ngo ni ibishego ibishegu ati ngewe rwose minisiteri inyobora cyangwa minisiteri inkuriye ntabwo ishobora gufasha umuhanzi uririmba ibishego habe rero sen ntore amaze gusohora indirimbo yagiye ku rukuta rwa yutubi aho iyindirimbo iri muri sekishoni bashyiramo komenti cyangwa bandikamo ibitekerezo ataka uyu musore aranamushima aravuga ati wabi ntore rwose yaba nkawe eeebwo murabyumva ko nyine sen ntore aba yakoze akazi katoroshye kuko buriya umuyobozi nk'uriya uba uvuga ibintu uko abibonye nawe ni umwe mu bantu bavugisha ukuri bavuga ibintu uko babibonye nimba ari ibishegu arabyita ibishegu nimba atari ibishegu ubwo ntabwo ari ibishegu cyane cyane ariko ibijyanye n'umuco rwose we akunda kubigarukaho cyane cyane kabisa murabizi ko no mu myaka yashize hari ukuntu byagenzewe na pasingi bapfa ibyatsi murabyibuka rero urumva ko kugira ngo ashime umuhanzi avuga ati rwose wakoze akazi keza ntabwo umuhanzi koko aba yakoze akazi keza kandi gakomeye reka ndetse nkomereza hanze hanze y'igihugu cyacu ubundi imite nzanakira umutumirwa w'uyu munsi hanze y'igihugu reka nyarukira hano hirya hafi yo mu baturanyi bacu mu gihugu cya Tanzania muri Tanzania, umutipe yitwa diamond platinem diamond Platinums muri iki cyumweru yagiye kuri wasaf wasafi fayin bari bamutumiye mu kiganiro ahishura ko uyu musore wundi witwa rayivan rayivan nawe wabarizwaga muri wasaf ubungubu ngira muri kumubona kuri sikirini zanyu uyu musore nawe ari hafi kuva muri wasafi agashinga rebo ye ngibi ni diamond nyir'ubwite wabyitangaje hehe yaravuze ati reyivani mu gihe kitari icya kera rwose nawe arabashinze rebo kandi ngo iyi Lebo ya reyivani igiye kuba izubaka studio nini ya mbere muri Tanzania hose mayifirindi urumva urabona ntabwo ndikumva nkeyo bidasanzwe dayamonti niwe wavuze ko reyivani agiye gukora rebo iyo rebo ngo ifite sitidiyo izaba yo ya mbere muri Tanzania abantu bakibaza batese hamonayizi yaragiye agenda batumvikanye niwe witangarije ko rayivani nawe agiye gushinga rebo ye ibi bihatsi iki gusa amakuru twaje kumenya ni uko nubwo reyivani agiye gushinga rebo ye azaba akiri muri wasafi eee hari n'abavuga ko ari uburyo bwa bizinesi bakoze n'ubundi iyo rebu ya reyivani ishobora kuzaba irimo n'ubundi migabane ya wasaf ariko kugira ngo barusheho kwigarurira umuziki wa tanzania wose bawuyobore bahitamo ko reyivani nawe yagira rebu ye kuko nakora kora rebu ye hari abandi bahanzi nawe azazamura nk'uko hamo afite aho bari kuzamura abo bazazamuka kwa reyivani n'ubundi ntabwo bazibagirwa ko sogokuru wabo mu muziki ari Diamond murumva ko aba batipe baba batekereje ibintu bikomeye cyane muri bizinesi y'umuziki tutarava kuri Diamond reka dusoreze kuri iyi nkuru nanone ko umwe mu bamanager badayamondi ariwe babutare uyu babutare yamaze gutorerwa nawe kuba umudepite hariya muri tanzania murabizi ko bamaze iminsi bari mu matora yo gushaka umukuru w'igihugu aho amagufa yongeye agatsinda n'uyu mutipe wa wamanijingaga dayamonde ariwe babutare nawe yahise atsindira kuyobora intara yitwa morogoro y'amajyepfo uyu babutare agiye kuyobora morogoro y'amajyepfo murumva ko aba ari ibintu bikomeye cyane kuko nimba muhanzi atangiye no gutanga n'abandi bavamo abadepite mpuru abari akazi katoroshye so update zose ziba zihari ari nyinshi cyane ariko ntabwo zose twazijyamo ngo tuzirangize bitewe n'umwanya kandi na gahunda ziba zigomba gukurikira ubungubu mukanya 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 ngiye gusoma ku tuzi gakeya yesu uwo muri kubona inyuma kuri bagarawundi mu mafoto niwe babutare murabona ko akenshi ahantu hose yabaga ari kumwe na na dayamondi ni umwe mu nkingi za mwamba zatumye uyu musore agera aho ageze uyu munsi eee rero nawe nta kuntu yari kubura kumushyigikira ngo abe umudepite wowe wundi muri kubona yitwa mwana efe nawe ni umwe mu baraperi raperi ni umwe mu bahanzi bakomeye hariya muri tanzania nawe akaba yamaze gutsindira umwanya nawe yatsindiye umwanya mu nteko ishinga amategeko ya hariya mu gihe porofesa jayi we porofesa jayi we yaratsinzwe by the way porofesa jayi manda ye urabiswa nawe yari umudepite hariya ariko ubwo manda ye yarangiragaje ubundi mu matora we yaratsinzwe ntabwo yongeye gutorwa ubu ngubu hakaba hatowe uyu babitare n'uwo muhanzi wundi bari kumwe witwa mwana efeyi ngiye gusoma ku mazi gakeya ubundi mpite ngaruka mpuzaniye umutumirwa w'uyu munsi ntuge kure biracyari amamara shotime ngiye nitwa iva eritsiye uri kubona nimero bagushyiriye aho ngaho kuri sikirini iyo nimero ntabwo ari iyo guhamagara ni iyo kohereza ubutumwa bugufi cyangwa se ukayandikira kuri whatsapp ntuyihamagare kuko ntago yakwitaba niyo kohereza ubutumwa bugufi cyangwa ukandika kuri whatsapp ndaje mu kanya gatoya ndetse ngarukana umutumirwa w'umunsi